Red Blue JD. Les mythes et légendes. Les mythes et légendes. Quand la réalité dépasse la fiction. Dépasse la fiction. Les mythes et légendes. Les mythes et légendes. umuhanzi umwe yararirimbye ati kubaka izina si umukino. Umwe mu bashakashatsi b'iki gihe hari bimwe batangaza bavuga yuko umuntu umwe kuri 200 mu bantu batuye isi bashobora kuba bafitanye isano n'igisekuru cy'umuntu umwe w'igihangaje wabayeho mu mateka ya kera. Ubushakashatsi bwa kaminuza ya Oxford mu Bwongereza buherutse gutangaza ko byibuze miliyoni 16 z'abaturage ku mugabane wa Aziya bashobora kuba bakomoka ku mugabo umwe nk'umukurambere wabo. Ni nawe mugabo umwe cya kimwe cya 200 cy'abatuye isi bashobora kuba bafiteho inkomoko. Uyu mugabo bivuga ko yaba ari we nkomoko y'iyo mbaga iruta abanyarwanda bose ubwinshi kure kubi ngo ni Gengis Khan, wabaye umutegetsi ukomeye w'umuryango witwaga abamongol, ariko nyuma uza no kuba ubwami bukomeye bw'abamongol bunavugwa mu mateka yo mu kinyejana cya 13 mu bice bya Aziya. Gengis Khan yaramamaye cyane kubera amateka y'intambara yagiye ayobora arinda umuryango we kugeza igihe uretse kuba umuryango uhinduka ubwami bukomeye. Uyu mugabo yabaye nk'ishusho y'umurwanyi wigaragaje cyane mu ntambara zo kwagura ubwami bw'abamongol muri Mongolia kera, ariko kimwe muri byinshi byatumye izina rye ryambukiranya ibinyejana bitari bikeya kugera n'ubwo aka kanya tuba tukimuvuga nuko ngo yapfuye maze agashyingurwa mu mva yagizwe ibanga kugeza ubwo n'ubu ubushakashatsi bwo kumenya aho iyo mva yabiherereye n'ibyaba biyirimo budahwema gukorwa, ariko kugeza aka kanya biracyari amayobera. Mu kiganiro imigani, ibitekerezo n'ubwamamare twifuje kugaruka ku ibanga ry'iyi mva y'umushefu ukomeye w'abamongol ariwe Gengis Khan, maze tukareba impamvu yagizwe ibanga n'igituma itaravumburwa kugeza ubu. Ese n'iki gihishemo? Nitwa Trésor Pierre Chanel Ndayisenga. Iki ni ikiganiro Mythes et Légendes. Imyaka ibaye myinshi, ibinyejana n'ibinyejana, abashakashatsi b'amateka y'ibya kera abo bita archaeologue bagerageza gushakisha hamwe mu hantu hamamaye cyane mu nyandiko z'amateka ya kera mu bwami bwari bukomeye bitavugwa bw'abamongol. Ni ahantu hari imva y'indwanyi yari ikomeye cyane mu bwoko bw'abamongol kugeza ubwo anitirirwa iremwa ry'ubwami bukomeye bw'abamongol aribwo bwiswe Empire Mongol. Yaturutse ku muryango muto w'abaturage bahoraga bibasiriwe n'ibitero by'abandi baturage babasuzuguraga kubera ubukeya bwabo, kugeza igihe uyu mugabo umwe yigaragaje nk'umuyobozi wanze kwihanganira ko ubwoko bwe bwabaga k'imvugo rimwe cyangwa se insina ngufi ya buri wese yacaho ikoma. Uyu ni Gengis Khan. Nubwo hari benshi bashyize ingengo y'imari iremereye mu bikorwa byo gushakisha imva y'uyu mugabo w'umunyabigwi, kugeza ubu nta uremeza bidasubirwaho ko iyi mva yayibonye. Uyu ngo yari ingabo y'akataraboneka kugeza ubwo abamongol bose n'ubu ngubu bamufata nk'uwashinze ubwami bwabo kuva kera. Byashoboka ko ubu ngubu izina Mongol byari kuba ritakivugwa, ariko uyu mugabo ni umwe mu mpamvu zituma benshi bibuka abamongol n'ubuhangaje bwabo. Abandi bantu batandukanye ariko ku mugabane wa Aziya bazirikanira izina rya Gengis Khan nk'umunyabigwi, ariko w'umwicanyi ruharwa wari uzwiho ko nta rugamba na rumwe yigeze arwana ngo rutsindwe. Uyu mugabo yapfuye azize impanuka yo guhananuka ku ifarashi yarwaniragaho, bimuviramo uburwayi bwaje no kumuviramo urupfu nyuma yaho gato. Hari mu 1227 mu gace kuri ubu kabarizwa mu karere kitwa Qingshui mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bw'Ubushinwa. Umurambo we wagiye gushyingurwa uherekejwe n'ingabo z'akataraboneka zagombaga kwica uwo zahuraga nawe wese kugira ngo atazagira usigarana amakuru y'aho uyu muyobozi w'abamongol yari agiye gushyingurwa. Ni nako byagenze. Amateka avuga yuko hari benshi bishwe bahuye n'izi ngabo gusa. Bivuga ko imva ye nini cyane yacukuwe n'abacakara, ariko nyuma yo kuyicukura aba bacakara bakaba barahise bicwa n'abasirikari nabo baza kwicwa nyuma. Aba basirikari bishe abacakara nyuma nabo bakaza kwicwa, ngo bishwe n'abandi basirikari bakuru cyane barabo mu muryango wa hafi wa Gengis Khan bashakaga ko amakuru asigara ibukuru gusa. Izindi nyandiko zivuga ku bwamamare bwa Gengis Khan zivuga ko uyu mugabo yaba yari yahambwe ahantu hibanga cyane, ndetse hanakorerwa ibindi bikorwa bitandukanye byo kuhasibanganya no kuhashyira ibintu bitakwemerera uwo ari we wese gukeka cyangwa se kumenya ko higeze hanaba imva. Kimwe muri ibyo ni uburyo ngo bayobeje umugezi kugira ngo ujye utemba unyura hejuru y'aho iyo mva yari yashyizwe. Ibi ngo byari byarigeze no gukoreshwa ku mva y'umwami wo muri Sumeria
rya hanga rifatwa nk'iryabayeho rifite iterambere ritangaje ugereranyije n'igihe ryabereyeho. uwo mwami w'abasumeriya yitwaga Gilgamesh Duruk. mbere y'ibyo ariko ngo abahambye Gengis Khan ngo baba barazanye amafarasi agera ku 10,000 kugira ngo abyinire hejuru y'aho bari bamuhambye kugira ngo hatsindagire mu rwego rwo gusibanganya ibimenyetso byose by'uko aho hantu haba hari imva. Binavuga ku bundi buryo ariko ko bishoboka ko ngo ahantu yaba yarahambwe haba haratewe ishyamba ry'inzitane kugira ngo hatazagira umuntu hakeka ko haba hari imva. nyamara ariko nanone hari izindi nyandiko zigaragaramo ko nyuma y'imyaka 30 Gengis Khan apfuye haba haravumbuwe imva bitekerezwa ko ari iye, aho bivuga ko yaba yarahambanwe n'icyana cy'ingamiya. bakanavuga ko impamvu yo kwemeza ko iyo mva yaba ari iya Gengis Khan ari uko bigeze kuhabona nyina ari mu marira menshi cyane nk'umuntu urerera umwana we. izi nkuru ariko zirahishwe cyane ndetse n'izabonetse zigenda ziteshwa agaciro ku buryo bwimbitse kugeza n'aho umwanditsi witwa Marco Polo uzwi cyane yatangaje ko kugeza mu mpera z'ikinyejana cya 13 abamongol bari bamaze gushoberwa nta n'umwe uzi mu by'ukuri aho umunyabigwi ufatwa nk'abashinzwe igihugu cyabo yaba yarashyinguwe. amateka arimo amabanga y'abamongol agaragaza neza itariki n'ahantu uyu mugabo yapfiriye, ariko ibyerekeranye n'aho yahambwe byo aya mateka araruca akarumira. gusa zimwe mu nyandiko zagerageje kubivugaho zatangaje ko bishoboka ko yaba yarashyinguwe mu gace kitwa Bulkan Kardum, bisobanuye umusozi mutagatifu. uyu musozi banawitaga Ichkoling mu rurimi rw'abamongol, bisobanuye ishyano rikomeye cyangwa se Grand Taboo, mbese nka kirazira. kuva kera aha hantu ngo hari hafite ubuso bwa kilometero kare 240 ngo hahoze habujijwe n'abanyamongol bose ku buryo uwajyagayo yahitaga yicwa. hashize imyaka mikeya uwo musozi wemerera abashakashatsi cyane cyane abavuye mu bihugu by'Uburayi no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo baze kuba bahakorera ubushakashatsi, ariko ntawe uremeza ko yaba yaravumbuye imva ya Gengis Khan nubwo ariho bayikeka. mu mwaka wa 2011 umushakashatsi wa National Geographic witwa Albert Yumin Lin yakoze ubushakashatsi bwimbitse muri zone ibujijwe gukorera mu bushakashatsi muri Mongolia, aho benshi bakekaga ko haba ariho hahambwe Gengis Khan binatewe nuko ariho yavukaga. kubera ko atari yemerewe gucukura, yakoresheje ikoranabuhanga rigezweho rireba ibiri munsi y'ubutaka mu buryo bwa 3D cyangwa se 3 dimension technology. nyamara ntiyagira icyo ageraho uretse filime documentaire yabikozeho gusa, ariko ubu arataha. nyamara ariko muri 2015 na 2016 itsinda ry'abashakashatsi bandi bari bayobowe na Pierre Henri Giscard, inzobere mu mateka ya kera muri Mongolia, yatangaje ko yakoze ubushakashatsi ku musozi witwa Kenti mu burasirazuba bwa Mongolia hejuru y'umusozi wa Bulkan Kardum, umwe benshi babujijwe gukoreraho ubushakashatsi kuva kera. we n'itsinda rye bemeje ko bavumbuye imva ya Gengis Khan ikiri ntaraga nta kiraba, bahereye ku bikoresho bigaragarayo byakoreshwaga ngo mu bihe byo mu kinyejana cya 13, kandi hakaba ari naho hari inyubako za fondasiyo zifite uburebure bwa metero 250 zubatswe mu buryo bw'ubuhanga bwubakwaga ibwami mu Bushinwa kuva mu myaka ya kera cyane. ibi uyu mugabo yatangaje, ariko benshi ntibemeragijwe nawe kuko nabo bari barashatse iby'iyi mva kandi ntihagire icyo babona, bituma haba kutumvikana mu ba archaeologue muri rusange. gusa ariko tuvuye ku mbaraga zashyizwe mu ishakashaka ry'iyi mva, birakomeye kuba umuntu atakwibaza impamvu iyi mva yagizwe ibanga bikomeye kugeza ubu, ibyo yari ibitse cyangwa se inyungu abayivumbura babigiramo, usibye kwitirirwa gusa ko yavumbuwe n'uwo muntu. biracyari amayobera, ari nabyo bituma umubare w'abagira inyota yo kuyishaka biyongera umunsi ku munsi, bose bakuruwe n'amatsiko y'impamvu ikomeye iyo mva yaba yaragizwe ubwiru kuva mu myaka ya kera. benshi batekereza ko uyu mwami w'abamongol yaba yarahambanwe ubukungu butangaje. ese nibyo cyangwa se sibyo? none se ni gute imva yaba imaze ibinyejana hafi ya 7 abantu bayishakisha kandi babizi neza yuko nibayibona hazaba ari umupfu, nubwo yaba ari umupfu w'umunyabigwi? nitwa Trésor Pierre Chanel Ndayisenga, ikiganiro cyo ni Mythes et Légendes. Radio 10. Les mythes et légendes. Les mythes et légendes. Quand la réalité dépasse la fiction. Dépasse la fiction. Les mythes et légendes. Les mythes et légendes.
yego kari akarongo ka nyuma ka weekend inoze mwumvishe imva nayo iri mu bintu byamamaye cyane byibazwaho na benshi bitewe n'uburyo yashakishijwe kugeza na n'ubu uriko ubwo abantu rero ntibarasobanukirwa ubundi ni iki cyihishemo ni ibintu rero abantu bose burya bakururwa n'amatsiko harya ngo barabyinagiye ahantu bari bamushyinguye abandi ariko bavuga ko bahateye ishyamba abandi bati bayobeje umugezi ibyo bintu rero byose iyo umuntu abyumvise aravuga ariko buriya hahishemo iki wazajyayo nanjye kuhashaka kuko natwe tuwe mu bantu bajya gushakisha kuko bihita bikumvisha ko byanga bikunda harimo ikintu sinama izabonwa ibinyejana bishize ni byinshi basanga baranabibonye bagakomeza guhobagiza abantu bakicisha turayibona kugira ngo batazagira umuntu avuga ati ko mwabibonye ibyo mwakuyemo ni ibiki abantu rega ni abanyabwenge nawe uyibonye wahita uvuga uti nta kintu nabonye ntacyo usanze hari agahishemo keza cyane Red Blue JD